Ishuri turi muri STB Busogo Ecole Secondaire Technique de Busogo riri mu karere ka Musanze. Bimwe mu bikoresho by'imyuga n'ubumenyi ngiro byagiye bikorwa n'abanyeshuri biga muri iki kigo nibyo ugenda ubona mu bice bigiye bitandukanye bigize iki kigo. Ibyo aba banyeshuri biga birimo n'ubwubatsi ngo nibyo byatumye bahitamo kubaka ibyumba by'amashuri bitatu muri iki kigo mu rwego rwo guca ubucucike nk'uko bishimangirwa na n'Umukiza Jerome kimwe n'abagenzi. Uruhare rwacu mu kubaka kwa aya mashuri nuko twagiye dufatanya ubumwe bw'abanyeshuri natwe tukabasha kuba twakwibakira ibyumba by'amashuri kugira ngo bari umuntu bacu nabo bari inyuma babashe kugera aho baza basanga twaragarukirije kubyo nabo bagira motivasiyo yo kuzamura aho twagarukirije bakakomereza. Biradufasha cyane kuko bituma tubona abandi banyeshuri benshi cyane baza bagana STB n'imyuga imwe n'imwe bakaba bayigiriraho ubumenyi. Turabyishimira cyane kuko kenshi na kenshi bigabanya ubucucike bw'abanyeshuri mu ishuri kandi abanyeshuri biga cyane cyane ubwubatsi bw'amazu banamo pratike kuko rimwe na rimwe hashobora kuza abafundi bo hanze bagafatikanya bakunguka byinshi kuri tere. Usibye ibi byumba by'amashuri byubatswe n'aba banyeshuri babifashijwemo n'abarimu babo byanashyizwemo intebe nazo zakozwe n'abanyeshuri biga muri iki kigo. Hashakimana Obedi umuyobozi wa STB Busogo avuga ko ibi bikorwa bifite imvano. Ishuri twafashe iteme tukwishakamo ibisubizo twubaka ibyumba bitatu maze kudukingurira kugira ngo dukemure ubuke bw'ibyumba twadusangana. Cyane ko twasanga dufite ibyumba 28 kandi dukenera ibyumba birenze. Uku kwishakamo ibisubizo kandi ntabwo ari ukwanone kuko umwaka ubanziriza ushize wa 2021 abarezi n'abanyeshuri dufite twishakamo ibisubizo twubaka dorotwari. Ntabwo ibikorwa kandi dukora bigarukira no mu kigo imbere gusa, dukora ibikorwa bitandukanye hanze mu baturage. Mumboni yara muri Janvier umuyobozi w'akarere ka Musanze wahereye kuri ibi bikorwa aba banyeshuri bakoze babifashijwemo n'ubuyobozi b'ikigo yabasabye no kubisangiza ibindi bigo. So turabasaba kugira ngo inyubako zirakozwe byanze bikunze zifatwe neza ariko banakomerezeho nkuko ikigo kiri kwaguka abanyeshuri bageze hafi 1000 ejejo bundi. Hari abandi leta ishobora kuzakenera kohereza ahangaha ariko binaguke bigere no hanze y'ishuri. Hari inyubako zishobora gukenerwa hano hafi ari gufasha ibindi bigo by'amashuri biri hafi bakajya gukora yo za pratique. Muri rusange abanyeshuri biga muri iki kigo ngo kwiga banashyira mu bikorwa ibyo biga babinyujije mu bikorwa bigiye bitandukanye bagenda bubaka muri iki kigo ndetse n'ibyo bakora ngo nibyo bituma barushaho kunguka ubumenyi bityo bakazajya ku isoko ry'umurimo umwuga bize barawuzingatiye birambye. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.